Bari bonera he. I don't know. Hari umuntu wakwandikiye muri comment sinzamwibagira. Bro, cyakora abanyarwanda bakunda ibintu by'ubukwe pe. Reka abafuadi babimenye kare bahita babitaza bararongora. Ariko umuntu umunsi umuntu azajya kurongora banzaza sinzi bamugane ngo ivumbire zatumuka. Sha, umva. Abantu biriwe bampamagara ngo Rugaju ngo ubukoko ngo ko twakwizeraga ngo ubu nguraza ngo kwerekana umugore ngo kuri social media ngo ibyo bintu ngo nibibaho abo twasenganye abo twigaye. Ndabihorera. Ngiye kubona mbona bigezerega no muri famiye kuko se ngubira ngo riseriye koko ngo bira bintu koko ngo abyihoreye koko ngo ngurerekana umugore koko ngo ngo nago bibo ngo namuntu ugerekana fiance we kuri social media ngo wamuretse ndawese ntampaye umwanya wo guhumeka no gutekereza mugategereza ibyo nateguye gukora ati die we yarebwe umubye ntago yagwamagaye ku die we nuri ya nyine mama rero we kora ko sinzi uko nabivuga kwa kwazi ko ntagira ibintu nyine bya aranyizera cyane ko rya atakuma ntapfa gukora ibintu nyine by'ubu biraho nyine sinzi uko nabivuga byo ko mama aranyizera ku buryo nk'iyi foto ni nziza cyane hari ibintu atamba ngewe ni foto ngiyibona navuze ndi wi iyo niyo bari ariko arimo susuzanya nategereje kubona ko bwagira agatechnique ariko ari agatechnique ko gushinga manage akamera ku isi none ayayaya ari umuntu buryo cyane ukubwe sinzi umuntu wagize abagufi bose Numura mu rubanza yiyaranja agashinga mano kujya mu musuhuzo. Ari abintu biraryoshye cyane. Oya. Ira foto, ira video narayitegereje. Ariko nawe buryo amuhobe. Ira video narayitegereje. Uburyo amuhobe wari umukeneye. Reka nkubwire. Na siringera video narayitegereje. Ino suhuzanye. Ese ngire bakarakaza bagiye gukora atari urukundo. Ese mbibona ko nategereje uko musuhuzanye nawe narabaye ndanalize itama rya mbere, irya kabiri. Ntegereje irya gatatu, irya gatatu nijye bitama. Kenshi uko ndari kuba kwa niki niki. Ba nta kibanda bavuga mu gukora kazi twirebe. Ah, ngo mu misozi miremire. Nasiri niyo twazana fa cyangwa tugakena. Mwegere mukuru ubuko. Cyegeho nta kintu tutakibonye. Mwegere mukuru ubuko. Urumva na urumva urumva. Mwegere mukuru ubuko buriya muri tariki 28 tariki 28 z'ukwezi kwa 12 hano hantu reko ntubarebanaga tariki 28 z'ukwezi kwa 12 umwaka w'igihumbi 1990 Gabriel Batistuta abanya Argentine bose bamuze gikaza gukorera ubukwe irozari muri stade ubukwe bwawe turakwinginze ko turakwinginze kugira ngo twese tubashe kubutaha zana ubukwe muri stade stade y'igihugu tariki 28 Gabriel bati namwe ni mu bukorwa muzasaba inyina amahoro azaba yuzuye ko biragaragara ko muzagira abantu ariko akoga ni neza pe ariko oya nuko nabo mwarebanaga nkene nizere ko nyine basigaranye nimero ah nimero se ba ndabona mu description nka inkiye ariko tanange nakandika ah ndi mu maza bira nabaye ndashoboye no kwigurira irindaze ngo ndaramenye ajya mbere nase nuko kubyemera ligani no mwana twa buriya iyo wambukiranye imigezi ukambukiranye imisozi ukambukiranye imipaka ako gaciro turakazirikana hano uyu muhungu witwa Reagan nta kintu ajya pfusha ubusa bitewe naho yavuye bigaragara ariko ese ntumubona icyo nge nkubwiye ni iki nuko uyu muhungu yari igaragaje ibitinde bibekere ari wowe Bigani watekereje kwambara gakabutura akajyanisha niso gise nisenge numuyumbe urumva saya ntagara amafaranga gusa harimo no gutegura ariko korokana kantu turebe mbanze ndebe ni sandari nazo cyane nebe boda boda nani yambara yemu muntu uri mu rugo niko bari babinegetse icyo nakoze nama wara rwambaye Kiyovu Sport ah hagira umuyo eh uwitwa mugenzi Foster aranseriza gati ubu wagiye mwido kugura imyenda y'icyatsi iyi myenda ntabwo nayigura ni ibintu banzane barambwira ngo ambara ibi na waraza kuba yambaye atya ni ukubiri bugene navuga nti okay
wenda kantu wenda kabayemo no kugerageza wenda kubiviva bigasa naho dukundana ako nako dukundana pe agusuri ya mwana ubone yanyemera shingiye ku kiwe umwana cyo gutya n'iki se mfite ubuziki uya umwana yakwemera guhobera gutya kuya ari noza gusa nta kanyenyeri ari amukandi unawe yikandi harya YouTube channel yawe Rugaju Sport ifite abafollowers bangaho abasubscribers aho nange nako sha igeze ahantu heza no kuri kandi namwe migeze kumfasha amampiningira igeze ku 198 n'abantu 108 turabura nk'abantu n'igihumbi na 900 tukuzuza ibihumbi 2000 tukuzuza ibihumbi 100 urumva turabura nk'abantu ngo tuzana muri sidi ibihumbi 100 byuzuye abantu bamfashije nicyo kintu ndi guseringa cyane mu ngubu bakankandiraho nkuzuza 100 nyihangane nimuze kunyishyuza harya Star Clementine arahari aramenye abayumva wajye guno kona randitse aramenye bagandi subscribe kuko ndashaka ko nibyuzuri 100 nanye nzahita nkora utuntu twizanga azajya nshyiraho utuntu tuzima turushijeho nka investing utwo dufaranga duke muvuga nabonye abakoraga studio keza ngakora ibintu nago tuvuga dufaranga duke wabonye ibifaranga umaze kubona cyane kandi bajye bumva ibigano bya BNB ariko urumva ntago radio nyine ihora ivuga sport gusa harya mu gitondo namwe mu bya politique iyo mama bakobwa bacu bakaryenge harimo imbundo icyo gihe ushaka nko kuvuga ati okay nkunda sport reka ndebe no kuri Rugaju ugakomeza ukumva plato kumanywa nko mu masaha 8 irangi ko se ndebe ukanyura ukareba kuri Rugaju oya reka aha ni mu rugo nabavandimwe tugukirire kuri YouTube yacu muri comment abantu bamuze kumpiningira pe bayibone yayitayeho cyane irahari mumfashe mukane subscribe twuzuze 100 nange mumfashe ntere mirigani Famiru gaje kundi bari. Ni bahari. Eh bayitayo manyagiro hano ndabona. Abantu rwose ni ba ni bakande subscribe muri abana beza. Akobonye no kuna nahari akaze babakunda. Mane mwubatse ikintu kiza mbere ko tujya mu kiganiro. Ndabona abantu banuzuye bibanze twaheraho. Fete buriya ibitangazamo kuri mu Rwanda bigiye bigira ikintu bitandukana. Ntacyo ndi buvuga izina nge ndavuga mwebwe mwantumiye. Ariko hari reputation y'abantu bagira ikabubahisha no mubandi. Kuburyo abantu bagutumira bikaba ari ibintu naho ukora n'ababosi bavuga bati rwose aba ni abantu bari serie ni abantu b'abagabo ni abantu bazi icyo bashaka genda mukore itsoke nawe wanatumira umuntu uvuye hano bakavuga bati umuntu wo kuri BNB ni sawa nta kibazo n'abantu tuzi bari ku murongo wameze neza nabo bajye baza nta kibazo nkabireba rero nkavuga ni radio yaje wenda mu gihe kitari kinini cyane gishize ariko vure mubona ko sha ni nziza kabisa ni nziza ubona ko abantu nyine bafite impamvu zo kuyikunda reka nange nze kureba ko nyigireho umugisha uyu mugisha arawugize nange nkabona abantu uravuga ugize neza uratangiye ushima natwe reka dushimire cyane ubuyobozi bwa radio nasional y'igihugu RBA kuko nkuko bivuze ntibi ari igihe ushobora kuvuga uti munyamago amprise mu kiganiro kimwe ugasanga n'ubwo ati yo content yacu giye gutanga handi sometimes ugasanga n'iyo ariko kubera imibanire myiza n'imikoranire myiza tugirana umuyobozi arakubwira ati buse kuko iwanyu ni wacu si bimwe tubanye neza turetse turi twifuza no kubana namwe gusa n'abandi bose twifuza kubana nabo neza ibyo rero nibyo bisanga n'inyibera icyo umusaruro bibyara birangira iterambere ryo muri iki kintu ribayeho ariko kandi ubw'iterambere muri iki kintu rihari igihugu niho cyungukira nubwo ngo abantu muri iyo monde uburyo batera imbere mu myumvire no mu bumenyi biturutse kuri abantu runaka bashyizemo imbaraga kugira ngo ibyo bintu bikure aho n'usanga igihugu nacyo kirangira kiboneye inyungu cyane ibyo byose rero bisaba ko habaho imikoranire myiza kubana nk'uko wari ubigarutseho kandi tunashimira cyane bagenzi bacu dukora umwuga umwe ndetse n'ibigo bikora nkatwe kuko buri wese afite umusanzu kuri iterambere ry'igihugu cyacu dukomerezaho gufatanya burya kandi naje kumenya ko Imana ukuboko kwayo kwimuhwe kuba mu bafatanya cyane oya abantu badashyize hamwe ikiba ari ikibazo wenda turigera mu makuru mu kanya no kuryongora yari sawa njye nabonye nk'igihe mwateguraga Rwanda Burundi iri ziri amace za basket hari abatipe bamwe ntari buvuga amazina twasangiye ahantu kandi b'abanyamakuru ngo hakabe hari ibintu ngo byabare abantu ndabwa bro ntushobora gukora ikintu ngo wumve yuko wabaye umugabo cyangwa wadanje mwene so muri kumwe mu kintu
ameze nabi. Reka nkubwire buri abantu benshi industry ubona zigenda zitera imbere. Nuko abantu bashyigikirana bakana settinga standard bagafata kandi ari nk'uruganda. Uziko buri ya B&B meze nabi. Umunyamakuru wa sport wahani yahembwa nabi. Uziko bituma nuwo kuyindi radio nabo bavuga ngo gabe ukora sport ntago bahenda. Ngo mu muhima kingo nta kibazo. Ariko iyo bamenye ngo wa B&B yazamutse, wo kuyindi radio yazamutse, wo kuyindi radio yazamutse. Abantu bati twitonde aba bantu na abantu bari serie barabuze cyane wa undi muhanga ugasanga ise abona ka kanyenyeri twavugaga industry rero abantu iyo badafatanyije bayiri mu kibari cyose wigeze kuba ubigaruka uburyo Real Madrid na Barcelona zigira ahantu zihurira zikanahuza zikanaganira zigashaka ikintu bombi bahuriye wa setting the standard cyane kuko utabikoze gutyo namu biragoye ko umuntu yakomera wenyine naye byicyo gihe buryo mwabishyizemo imbaraga bina ba successful rwose turamobiliza natwe mu bushobozi bwacu bishimira cyane bagenzi bacu badufashije kandi bigende neza ariko bimaze kuba ndibuka nandikije Jari kandambwa ni hari akantu ko cugaye nambwiye kumufasha kitwa Regas tournament mfasha kugapushinga mbira Fuad mfasha kugapushinga mbira Gicumbi mbira umva mbona abantu barabikoze babihaye imbaraga babishyize mu biganiro kandi nta kintu wabahaye nta mafaranga wabahaye nta kiguzi bakwatse ni kwa kundi bavuga ngo uyu muntu ni umuntu mugenzi wacu niba hari ahantu ashobora kuba yazagira atya akabona karyo reka tureke nyine kumuzitira kandi mufite audience nini ubwo ndanabibashimiye nabyo kandi byagenze neza ugomba rero n'undi wese uzagira iki gikorwa cyiza akora twebwe turi tayari gufatanya n'uzagira kuza kutugana kuko twebwe duhora dukeneye ubufasha bwa bose cyane okay reka duhere kuri Fuad reka duhere ku kigaruka mbere yuko tujya muri topic zacu reka dumbere ko samo yazuzura kugira ngo duhere kuri topic yacu yagarutse mu kipe cy'igihugu yitwa Tony Cruz nyuma yuko y'igikombe cy'isi cya 2018 yasezeye cyabereye mu gihugu cy'u Burusiya Tony Cruz yavuze yuko abantu abaturage ubuyobozi umutoza bifuje ko Tony Cruz yagaruka mu kipe y'igihugu yavuze yuko guhera muri ku kwezi kwa gatatu muri international yejo